muraho neza abana banjye uyu munsi reka twongere turebe ukuntu twakoresha ibintu by'ikoranabuhanga bikatugirira akamaro. Uyu munsi nshaka kubereka ukuntu dushobora gukoresha ama website runaka tugakora nyine ibintu bitworoheye. Urugero, ni website ndiho murabona ko iyi ni televiziyo muri Nigeria ndi kureba. C'est ça moi qui m'a beaucoup impressionné pour ces sabres-là. Avant on dit aux commissions là où donner ça à un ancien. Iyi ngiyi ntabwo ari yonyine ushobora kureba, ushobora kureba n'izindi nyinshi zitandukanye. Ushobora kujya nko muri South Africa ukareba nka televiziyo runaka nk'iyitwa Faith TV. Yes. And if we're not careful, we start measuring whether victory is ours based on the passing of time. And that's a mistake. I said that's a mistake because faith roots itself and plants itself on the word. And it SABC News nayo bayireba kandi Mother of God. In his words, he asked for peace as the conclusion of the Jubilee of Hope is coming to an end. iyi website rero ngo yitwa ngo iki? Well, in December, the Pontiff released a message ahead of the World Day of Peace, lamenting a global increase in military expenditures and decrying leaders who invoke religious beliefs to justify conflicts or nationalist policies. In his speech, TV Garden nugeraho urebe iya mbere nukandaho urabona ko bahita bakuzanira globe. Hano ushobora kuzengurutsa globe ugahitamo igihugu runaka ugiye ukatuye nko mu Bushinwa. Mu Bushinwa ko harimo amacana menshi cyane atandukanye. Adufate nk'urugero nk'iyi ngiyi. N'amacana menshi atandukanye ushobora kugeraho ukareba. Nibutsa iyi ni How to Jackson. Niba utarakora subscribe wibuke Yalnız biti 70%'dan aşıdı. Hazır bu bir yürüyüş ima. Kandi iyo ubonye ibiganiro byacu bigufasha bigira icyo bikumarira ukora share ku bari bagenzi nabo bakabibona ko ntabwo dushaka kwiherana ikoranabuhanga. Natwe ngutse akantu k'ubumenyi biziza ko tugasharinga tugahereza n'abandi bakamenya ubuzima bwarushaho koroha. Iyi ni channel yo mu Bushinwa. Bu iqtisod texnika taraqqiyot rayoni yana alyumin inchikka pishiqlash ochqichliq turlarini faol joylashtirdi. Hozir qurilish kubikunda. By the way, reka mbonereho nanabifurize kugira umwaka mushya muhire wa 2026. Uzagire imigisha myinshi, Imana izabahire mu byo muzakora byose. Uzakomeze kubana neza. Kadukomeze ni channel yindi turebe. Kubona ni amacano menshi cyane atandukanye. Ukawubu cyangwa byakunda ahantu hose waba uri udakeneye abone. Ushobora kuba ufite wifi yawe ukareba amacano yose ushaka. Ushobora no kuba uri nk'umuntu uri kwiga nk'ururimi runaka. Iyo tunavuga n'ibintu wenda tuvuge n'ahantu bishobora no gukoreshwa. Ushobora kuba uri kwiga nk'ururimi runaka wenda ni Igifaransa, ukavuga ati ngiye nshaka kujya ndeba ama TV station kugira ngo ndebe ko nakongera ubumenyi mfite ku rurimi rwanjye yaba listening skills ukamenya n'ukuntu kinavugwa nyine tu. Nk'urugero umuntu yiga nk'igishinwa aje kwa aya macano ashobora kureba akunguka ubumenyi kandi butagereranywa. Murabona ko ni no mu Rwanda ese dushaka kubona channel yo mu Rwanda twebwe nabyo bikunda. Rwanda rero naho hari ama channel menshi atandukanye turebe nka TV10 tweko nayikunda. Ibintu byaroroshye ntago bikigoranye cyane. Ushobora kuba wiga ururimi runaka ukavuga uti ngiye nshaka kujya nkorera practice kuri TV station runaka, wenda nkareba ibyo bakora, ukareba ukumva wenda nk'amakuru bacishaho ibiganiro bakora. Urumva niba wiga nk'igifaransa ushobora
kumva TV station yo mu Bufaransa ukabasha kwiyungura accent runaka nyine kubyo cyo bivuga ibintu bikakugirira akamaro byanga byakunda urumva kuba wakumva ibiganiro biri mu rundi rurimi usanzwe uri kwiga bishobora kungura ubumenyi bwinshi butandukanye. Nk'inkanga aha turi kugerageza TV10 urabona nayo iri ele kabisa uwayidusabye nizere ko yagushimishije. Of course igikomeje kugushimisha kuko niyo ndirimbo yagushimishije umwaka wose aho yabi hose ku isi hose. Ni nyinshi zigiye ziriho katuye nko mu Bufaransa buri hafi hano France bana Ababiligi France. Ariko imagine uri nko kwiga nk'igifaransa ukajya wumva TV station yo mu gihugu runaka nko mu Bufaransa nyine tu byaba ari amahirwe kuko icyo nzi cyo wakungukiramo byinshi kuko ibyo bavuga byagufasha kunguka listening skills. Urabona ko zikinika mbese muri make iyi website it's a success. Ushobora kujyaho nawe ukareba ama TV station runaka bihugu bigiye bitandukanye bikakorohera. Okay, noneho katurebe indi website none nshaka kwereka uyu munsi website 5 ushobora kujyaho. Iyindi ni akantu kaga feature kaba kuri Google none nshaka kubereka ku bantu biga cyangwa se bashaka kwiga ibintu mu buryo bwa vuba kandi bwihuse. Nk'urugero ushaka kuza hano hari twinshi cyane kuko igenda ifite features tundi dutandukanye. Ukazugakana kuri notebook LM. Iyo uje hano urabona ni akantu nakita nk'akashami ka Google. Ni agafeature Google yashyizemo korohereza abantu bari kwiga bigakorohera kurushaho. Urugero iyo uje hano ugakana kuri create new ukaza hano kwa uploading mo document runaka. Duhitemo document nk'ingiyi. Ushobora kuza hano nk'izi ni note z'amateka ngiye nshyizemo note nayo ifite ku mashini nayishyizemo. Izi note ushyizemo hano uba ushobora gukoraho ibintu byinshi cyane bitandukanye. For instance iyi note ushobora kuza hano ugakanda hano ukumva audio overview nyine bakakubwira kuri za note bakavugamo bya bintu bya biri mu nyandiko bakabivuga mu majwi. Ushobora kuza hano bagahita gukoramo video ukayumva bakaguha overview y'izo note zose. Ushobora kuza hano ugakoramo mind map bakagufasha koroshya uburyo ki ushobora kwiga biriya bintu. Niba renda nk'ibintu biri complex nk'amasano cyangwa se yenda none mu bintu by'amateka mu bintu by'ama timeline bashobora kubikora mu buryo bworoshye. Urabona nkangaha ahise bafata nka economic history of Rwanda, unamo traditional Rwanda, colonial transformation na post independent era. Hano naho hakazamo utundi buri kamwe. Niba traditional Rwanda naho harimo utundi tuntu, harimo economic activities, social institutions, external relations. Muri economic activities naho harimo utundi tuntu ariko barter trade, handicraft, agriculture, animal raising. Hano ndahurije nko muri handicraft habamo naho utundi tuntu, harimo basket weaving, pottery and wood carving, iron working, just blacksmithing. Urabona muri make ni relationship bagenda bagaragaza iri hagati y'utuntu runaka. Nk'urugero dushaka kuzana muri post independent tukabonamo naho utundi tuntu, first republic yewe na Kayibanda, tukabamo second republic yabihewe na Habyarimana na post genocide Rwanda kuva nyuma ya genocide kugeza uyu munsi. Ushobora kureba hano nko muri first republic naho tukabonamo utundi tuntu dutandukanye. Muri make ibi ni bigufasha koroshya kwiga ibyo wiga. Ushobora kuba ari ibintu bitandukanye ariko ibyo waba ufite byose bagukoramo mind map kandi nziza cyane. Murabona ko niba ushaka kwiga nk'amateka y'u Rwanda, ushaka kumenya mu mateka y'u Rwanda harimo ibice bitatu: hari traditional Rwanda, hari colonial transformation cyangwa se ibintu abakoloni baje bagahindura mu Rwanda, na post independent era cyangwa se nyuma y'uko u Rwanda rumaze kwibohora cyangwa se rumaze kubona ubwigenge.
nanone muri traditional Rwanda ukabona ko harimo ibikorwa by'ubukungu, ibintu bitandukanye nyine, muri make ibintu bigufasha koroshya kwiga kwawe. Noneho hano nanone muri izi note washyizemo bashaka gukoreramo icyo twakwita nk'ama flashcards, n'utuntu dutoya tuba turiho ubusobanuro bw'ibintu runaka, like let's see, reka tubirebe kugira ngo byorohe kubyumva. Ama flashcards ni utuntu dutoya bagenda bafata muri note tugufasha kumva ibintu mu buryo bworoshye. Nk'urugero ari nko kwiga wenda nko muri chemistry bashaka gufata nk'aga flashcard bakajya bashyiraho nka atomic bond bagashyiraho ubusobanuro bwayo. Urumva ni akantu gatoya ariko kagufasha gusobanukirwa ibintu mu buryo bworoshye bitabaye ngombwa kujya muri note ngo ujye gusobanuramo byinshi. Ushobora gukoramo udukwizi dutandukanye, natwo ibyo barabikora. We ukaba ufite note bahita baguhereza kwizi ugahita unayikora, ukaguma nyine ubundi uri kugenda wiyibutsa ibyo wiga mu buryo bworoshye. Ibi nabyo ni akandi kantu njya mbereke. Murabona nk'izi flashcards zamaze kuboneka. None nk'ingi ibaza ngo what is the definition of barter trade as practiced in ancient Rwanda? Ushobora hano see the answer ugahita kikwereka, ugakomeza ukajya ku yindi ukabonamo in the process of Rwandan barter trade, what is the first step a party must take? Hano see the answer easy. Urabona aka ni akantu gashobora kugufasha kwiga aho waba wiga hose, wiga muri segonderi cyangwa se muri kaminuza. Ibi byose birashoboka cyane ko iyo ushyiramo note bakashaka kuguhereza ibintu bigufasha kwiga inote mu gihe gitoya kandi mu buryo ushobora kubyumva. Ni akantu keza cyane. Nanone akandi kantu ushobora kubereka, indi website ni website yitwa 115.io. Iyi ngiyi noneho ni website ushobora kujyaho ukabonaho ama AI tools, like ibintu bishobora kugufasha gukora ibintu byinshi bitandukanye. Nk'urugero ushobora kuza hano ugafata nk'inyandiko wowe ufite isanzwe, text zisanzwe zo mu mashini ukazikoramo handwritten text. Ushobora gufata hano n'ibintu bitandukanye. Murabona hano amafonti runaka, image filter, image size, crop, ibintu bitandukanye nyine to. Hano bishobora kugufasha mu buryo mu bintu byose waba uri gukora byakunanira. Hano rema akantu kamwe ushobora gukenera. Nk'urugero hano katuza hano wenda harimo hano nk'abantu biga ibintu bijyanye na software engineering cyangwa se programming, kuko harimo ibintu nabyo bibagenewe byabo. Hano harimo code to image converter, ni ibintu bitandukanye ariko byinshi birimo hano ushobora gukenera byose nk'umuntu uri mu kazi cyangwa se umunyeshuri, industry yose urimo cyangwa se career yose urimo. Hano harimo akantu kawe byibuze kamwe ushobora kubonamo, byaba uri mu content creator, waba uri umwarimu, waba uri umuntu ufite akazi kandi gatandukanye. Hano harimo akantu kawe byibuze wakenera. Katurebe hano nk'urugero dushaka nk'akantu twakoresha kugira ngo tureke ibintu biri gukora koko. Katuze hano nk'urugero, katugerageze iyi handwritten, bayita text to handwritten converter. Twandikemo hano tuvuge ngo hello everybody, I hope you are doing well. Hope you are doing well. Turebe bikona ko hano bahise babihindura. Hello everybody, I hope you are doing well. Mukona byanga byakunda hano ushobora no kuza ugahitamo ibara ukoresha nk'umukara, ariko nabwo bimeze nk'iby'inyandiko isanzwe yo mu n'ikaramu, dushobora guhitamo umutuku. N'ubundi nyine byanga byakunda ubona ko bisa nkaho hano ushobora no guhitamo fonti runaka ushaka.
bitewe n'uko wifuza kwandika cyangwa se nkanga hello everybody ushobora guhitamo nk'ingi nayo uri kubona ko nyine text zose ushyizemo. Reka tuyigerageze turebe, turaza hano dukande hano twa uploadingemo za note dufite, nizimara kugeramo hano turebe noneho ko zishobora gukunda. Turategereza zi uploading muri kubona ko hano hari progress. Ariko so far ndakeka ko bikona nka hasi bashaka kwereka watermark PDF, split PDF, merge PDF. Nyine ahanga muri make iyi website irimo ibintu byose bijyanye n'amadokima ushobora gukora nyine. Nka ushobora gufata document ufite ari Word, uvuga ati ngiye nshaka kuba mfite iyi Word document ariko sinshaka kuyohereza kuri telefone ikiri Word bisanzwe kugira ngo wenda nk'urugero telefone itaza kugira icyo ihindura muri text ko wayibaye tuyiguza hano ukayihindura cyangwa se ukaba uyifite kuri telefone ariko uvuga ati ngiye nshaka kuyihindura muri PDF bitewe n'icyo wenda ni website ishaka kuya-uploadingaho kandi kutsaba PDF ariko sinzi uko nabikora kuri telefone. Iyi website iba yabigufashamo ukaza ugahita ubihindura byoroshye. Cyangwa se ufite ifoto ushaka kuyibika iri PDF, cyane ko buriya amafoto yabitse ari PDF nagatakaza quality, ushobora kuza hano ukaza hano nko kuri JPG to PDF hanyuma uka-uploadinga ifoto yawe hanyuma ibintu bigakomeza kugenda neza. Ndi kubona ibintu byo uploadinga iyi document biri gutinda ariko muri make turaza kwigarukaho. Icyiza nuko twamaze kubona ukuntu ikora kandi yadufasha. Muze kubigerageza tuze kureba uko bimeze. Ndakeka hano twabonyeho ama website menshi, ndabona isa nkaho igiye gufunguka. Katubanze tuyirebeho hanyuma tuze noneho gukora recap tumenye ngo ama website twavuzeho ni ayahe. Yes, murabona ko noneho ya document yafungutse. Ushobora kuza hano tukakanda ugatangira gusiba. Ukona gusiba muri PDF document ubundi usanzwe ntabwo bishoboka, ariko dushobora kwandikamo bitandukanye tukanasiba bisanzwe tukaeditinga hanyuma tukayisavinga. Ibyo biroroshye rwose, ukona ko ni akantu koroshye. Ushobora kuza hano ugatangira gusiba ugasiba, ni ibintu byoroshye muri make. Hanyuma warangiza ukadownloadinga document yawe ukajya kuri storage yawe ya telefone cyangwa se imashini bisanzwe. Muri make hano twabonye ko ama website atandukanye yadufashije kugira ibyo twiga. Twabonyeho uburyo dushobora kureba televiziyo mpuzamahanga cyangwa se televiziyo ari yose igihugu cyose twadushaka kuyirebamo. Kuri website niho twabibonye, dushobora kubirebamo. Twabonye ko dushobora kureba izo dushaka zose, gusa tuje hano tukareba kuri globe tugahitamo igihugu dushaka. Dushobora no guhitamo US, naho twabona televiziyo zaho. Ahangaha urugero murabona nk'izi ni channels zitandukanye. Tukaje nk'ingi yitwa ABC 13 Las Vegas, turebe ibyo ivuga. Ariko twabonye uburyo ki dushobora kureba ama TV station yo hanze cyangwa se mu bindi bihugu byose dushaka kandi bitworoheye duciye kuri website. Nyuma y'ibyo twaje none turebaho hano tubona ukuntu twakoresha iyi notebook LM mu kwiga bikatworohera kandi tukiga vuba. Urumva niba ushaka uploadingamo hano note bakaguhereza ibibazo n'ibisubizo ushobora guhita wiga, bakaguhereza ama flashcards, bakaguhereza mind map. Ibyo byose ukabona zindamo audio ukabanza ubyibura kumva ukagira overview cyangwa se byibura kumva muri rusange icyo izo note zivugaho. Ushobora no kuzihinduramo video ukayikoresha ukayireba, kuko abantu benshi biga mu buryo butandukanye. Ushobora kuba umuntu wiga ari ukuri kumva, ushobora kuba umuntu wiga ari ukuri kureba video, ushobora kuba umuntu wiga ari uko ibintu bisa nkaho byaranje mu buryo buri kuri processes cyangwa se bimeze nka process cyangwa se stages. Ibyo rero mind map ibigufashamo. Nanone dushobora gukora ama flashcards aho bazana cya kibazo kimwe n'igisubizo ugatestinga knowledge ufite kuri ibyo bintu cyangwa se iyo usoje kwiga izi note. Ushobora kuza hano uba usoje kwiga nk'izi note ukabaza hano ugakora nk'ama quiz, ukanda hano bahita generatinga quiz
ukazikora hanyuma agahita banagukosora ukamenya uko uhagaze muri izo note muri iyo lesson runaka ushaka kwiga cyangwa se iyo course. Iyi twayibonye nanone hano twaje tubona ku buryo dushobora kwifashisha iyi 100. Nanone twabonye hano ukuntu dushobora kwifashisha iyi website yitwa 115.io tukabasha gukora ibintu bitandukanye twifashishije ama AI tools batandukanye. Twabonye ko dushobora gukora ibintu bitandukanye birimo kuba twafata text dushaka tukazinamo handwritten text, dufitemo amatools ashobora gukoreshwa muri coding, dufitemo amatools ashobora gukoreshwa mu ma image generation, dufitemo ama thumbnails. Ibyo byose birimo hano ushobora kubikoresha kandi buri muntu wese hano harimo akantu ke byibura ashobora gukoreshamo kamufasha mu kazi kose yaba akora cyangwa se mu byo akora. Twabonye nanone iyi website yitwa adescaga.online aho dushobora kubona ama application y'ama premium ariko tukayabonera ku buntu tutishyuye. Ibi nabyo ni amahirwe kuko dushobora gukoresha nka CapCut editing ama videos kandi iyi CapCut tukabakoresha ama features ari premium tutishyuye. Twabonye hano iyi website yitwa lightpdf.com aho dushobora kuza hano tukaploadingamo document ya PDF twaza ku editing bitworoheye. Nyuma y'ibyo nanone twabonye ko iyi website atari bishobora gukora gusa, ishobora no kudufasha mu gukonverta PDF ama document atandukanye ama image twasha kuyakoresha uko tubyumva cyangwa se nuko tubishaka. Byari ibyo ngibyo kwizi website nshaka mumenya zikabagira umumaro. Niba iyi video wayikunze making sure yuko ukora subscribe kandi ukore like muri comment tubwire icyo wifuza ko twazavugaho ubutaha ko nshaka kujya nkora video ziturutse mu bitekerezo byanyu kugira ngo dukomeze twiga twungurana ubumenyi. Iyi video nuyikunda wihereze mugenzi wawe ayirebe. Ciao, aho ubutaha urakoze.